ibihe byiza mwe mukomeje kurikira Wakanda official reka tubasuze kandi tubifurize ibihe byiza aho muri hose. Reka nanone kandi doreze abakunzi bacu bari muri diaspora mu iki kiganiro bumve ko tubahaye ikaze. Ni ibirori bimaze akanya gato bibaye, ni ibirori byabereye hariya nyine mu kigo cya gisirikare igako. Ni ibirori rero byagaragayemo n'umwana wa His Excellence Paul Kagame, Brian nyine Kagame, bucura bwa Perezida Paul Kagame ndetse na Madamu Jeannette Kagame. Ndetse nyine uyu Brian Kagame ari mu bofisiye bato bagiye kwinjira mu ngabo z'u Rwanda kuri uyu wa gatatu rero kwakira 2025 akaba ariho byabaye, nibwo RDF yinjizaga abofisiye bato bagera mu 1029 barimo 42 bize mu mashuri ya gisirikare hanze y'u Rwanda. Ni ibirori rero byitabiriwe n'umukuru w'igihugu His Excellence Paul Kagame ndetse bamambitse nyine n'amapeta. Ni ibirori rero byaranzwemo udushya twinshi, n'udushya dutandukanye twaranzemo, ariko hari udushya twamaze kujya hanze dutungura abantu benshi bakomeza kwibaza ati ibisobanuro byabo ni ibihe. Ni amashusho rero yagaragaye ku mbuga nkoranyambaga aho yagiye akwirakwizwa n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye, gusa wabonaga ari imibare abasirikare bari kugenda bahinduranya, bamwe ntago babashije gusobanukirwa ibyo ari byo. Gusa rero icyo njenge no kugusobanurira byinshi muri iyi mibare ndetse n'ikivuze, ndetse n'impamvu byakozwe, ubundi byakozwe gute. Nkuko mubibona rero bari kuri parade cyangwa se nyine nkuko mubibona aba bari mu matsinda agiye atandukanye, ariko imbere yacu dufite itsinda riri imbere cyane. Imbere muri kwabona rero ibara ry'icyatsi ndetse nyine n'umubare 12 mu ibara ry'umweru, ariko iyi myambaro yabo mu ruzi nyine ni impamvu icyatsi nyine nuko ari kisa. Iyi ni ishusho rya drone niyo yayifashe, drone niyo yari gufata aya mashusho. Mbibutsa ko kugira ngo buriya tubone n'aya mashusho yose nyine ababigizwemo n'uruhare n'ingabo za RDF, nizo ziba zikurikirana buri gikorwa cyose kiri kubera hano. Birumvikana kuba bageze igako ntabwo bavuga ati barahereza abavuye abaturage cyangwa se abasivile bandi kuba baza kamera. N'itangazamakuru riyo rihageze barishyira ukwaryo rikaba riri ku ruhande. Nkuko mubona rero John rero niyo yari kubitwereka aho babanje kubara inshuro ya 12. Inshuro ya 12 baramanuka bagera ku 10. Ibi byose n'abantu bari kubikora mutaza kugira ngo wenda ngo ni imibare cyangwa se ni ibishushanyo cyangwa ni ibintu biri kwihinduranya bya technology. Oya, ni abantu bari kubihinduranya nkuko muri kubibona. Bari kuzamura cyangwa se drone iri hejuru nyine bakazamura umweru, abandi rero bagafunga. Ni ibintu biba bisaba ubuhanga cyane. Banditse rero kuva ku 10 baramanuka bagera ku 9, 8, 7, 6, bagera no kuri 5, bagera kuri 4, bagera no kuri 3, bagera kuri 2, bagera no kuri 1. Bageze kuri 1 rero bahise ko bandika 2000. Ni 2000 babanje kwandika. Benshi rero batangira kwibaza ati si 2000 bishatse kuvuga iki. Impamvu rero bahereye kuri 12, impamvu bahereye rero kuri 12, 12 ni icyiciro cya 12 rero cy'abasoje amasomo graduating cyangwa se intake nyine za RDF zabashije gusoza rero iki cyiciro. N'impamvu rero bahise ko bandika n'2000, ni bisobanura umwaka wa mbere amasomo ya mbere yatangiriye muri gako hari muri military academy. Niyo mpamvu babanje kwandika 2000. Bakomeje rero kugenda bandika imibare nkuko muri kubibona, bavuye ku 2000 bahita ko bajya byamaze kwihinduranya rero bahita ko bajya kuri 2025, by'umwihariko uyu mwaka turimo nyine n'umwaka basojemo. Bikaba ari sabukuru y'uyu munsi nyine, ni umunsi rero kwizihizwa n'abangaba basoje nyine aya mashuri cyangwa se aba ofisiye. Bakaba ari uyu mwaka nyine basojemo, akaba ari anniversary yabo mu mwaka nyine basojemo. Ni umwaka ufite amateka kuri bo, ni umwaka w'ingenzi kuri bo bagomba kuzirikana isaha ku isaha. Bavo rero kuri 25 barakomeza bahita ko bajya bahise ko rero bandika 25. 25 banditse gasobanura rero imyaka 25 ishize gako military academy ishinzwe. No kuvuga rero yashinzwe mu 2000, ndetse nyine birumvikana niba babanje no kwandika 2000 bifite inkomoko yuko nyine bamaze imyaka 25 iyi military academy ishinzwe. Akaba ariyo mpamvu rero banditse 25, dore ko bari barimo babyandika mu buhanga bukomeye cyane. Ni ibintu bitapfa kugeragezwa n'umwe ari wese, bisaba rero gufata amasomo ahagije kugira ngo
umenye uzamura cyangwa se umanura, kuko gato ushobora kuzamura ugasanga uhise wibeshya. Ni ibintu rero byakomeje gushimisha abaturage ndetse by'umwihariko nyine n'abari bakurikiye iki gikorwa nyine cyo kwambika amapeti aba ofisiye ndetse no kubinjiza nyine mu ngabo z'u Rwanda, ndetse ibitangazamakuru byinshi byagiye bigaruka ku mwana wa His Excellence Paul Kagame winjiye rero nawe mu izi ngabo, ahari muri 42 rero bitoreje hanze y'u Rwanda, aho bafashe rero amahugurwa akomeye cyane, aho rero bahise kubinjizwa mu ngabo z'u Rwanda RDF. Nishimira rero ku Rwanda dore ko twongeye kunguka abandi basirikare bandi, kandi aba ni abofisiye baba bafite amahugurwa atandukanye, baba bafite n'ubumenyi bwinshi cyane kuri buri kimwe cyose, haba kwitoza, baba barakoze imyitozo ihagije cyane, bamara igihe kinini bitoza, ntago bitoza igihe gisanzwe kuko babanza no guca mu ishuri bakiga, babanza gufata amahugurwa ahagije. Rero nishima ku Rwanda kunguka ingabo nk'izi ngizi, ni ukunguka ingabo zidufitiye rero umumaro nk'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Nishima ku Rwanda ndetse n'amahanga rwose akaba yamaze no gutungurwa, yibaza ati aba basirikare bose bafite ubumenyi gutya babigenza gute kugira ngo babigereho. Ariko byose ni ishema ry'u Rwanda, cyangwa se ni imiyoborere myiza nyine ya leta nziza y'u Rwanda, aho ikomeza kuyobora igihugu cyacu neza cyane. Ni byinshi rero byabereye hano nyine igakozore ko His Excellence Paul Kagame yabibukije ko ari bato kandi ko bagomba gukorera igihugu nyine, bafite byinshi bagomba gutanga, yabagiriye inama ndetse n'icyo bagomba gukora. Gusa ni byinshi byaranze uyu muhango, gusa byinshi turakomeza rero tubagezeho gatanu ku kandi. Nkwibutsa rero gukanda like, ugakanda na subscribe, ugafungura n'inzogera kugira ngo byose byiza bibera hano kuri Wakanda official bijye bikugeraho gatanu kuri gatanu. Jye mwabanye, nita DJ Wakanda Famous, ndabashimiye.